Yesu ashimwe cyane. Ndabasuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Nibatamuriza Josephine muri kumwe kuri mikoro za Manovara Show Rwanda, umugore w'umunyembaraga. Yego, umugore w'umunyembaraga ni umugore ukora ibintu byinshi icyarimwe. Ni umugore uvuga ubutumwa, ni umugore ukorera urugo, ni umugore usenga, ni umugore wihangana, ni umugore uganduka, ni umugore wubaha Imana, ni umugore ukunda abandi. Uwo ni we mugore w'umunyembaraga. Imana ibaha umugisha cyane. Rero reka dusenge Imana. Mwuka wera w'Imana, tuguha icyubahiro, turakwakiriye muri aka kanya. Turakwinginze ngo uzubane natwe, turakwinginze ngo uzube hagati muri twe. Ijambo ryawe riravuga ngo babiri cyangwa batatu aho bazateranira bahuje umutima, uzamanuka uza ubane nabo Mwami. Twebwe natwe rero turenze abo babiri cyangwa batatu abakurikirana kuri mikoro za Imana of Allah Show Rwanda turi kumwe. Mwuka wera ndakwakiriye ngo uzubane natwe. Jyewe mbe mikoro, we wivugire. Amagambo avugirwa hano yose aba yo gusana ubwoko bw'Imana, aba yo kubaka imitima irushye, agaruza ukuboko kwawe kw'iburyo abo bose bari bamaze guhaba, bari bamaze kuva mu byizerwa. Mwuka wera w'Imana ndakwinjize ngo nabarijye nabarijye ahubwo izina ryaba ryo. Ndakwinjize ngo hagira abakira indwara, hagira ababohoka, hagira abagaruka mu gakiza, hagira abava mu byaha binyuze mu ijambo wahumetse n'akanwa kawe Mwami. Turagukunda, turakwizeye mu izina rya Yesu. Amen, amen. Yesu ashimwe cyane. Imana yacu ni ihimbazwe. Uyu munsi rero ndagira ngo tuganire amagambo y'Imana. Amagambo y'Imana uyu munsi tugiye kuganiraho, umutwe wayo uravuga ngo ni ryari waba uw'umumaro. Ni ryari waba uw'umumaro mu gihe nkiki. Yego, ni ryari waba uw'umumaro mu gihe nkiki. Reka turebe ijambo ry'Imana riri muri Esiteri igice cya kane. Tumanuke. Ni inkuru ndende ya Moridekayi na Hamani na Esiteri. Iyo nkuru rwose abantu nimba mutanayizi ni ndende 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 ndende, ariko reka tujye kuri uyu murongo wa 12. Niho nshaka ko twibanda, umurongo wa 12, 13 na 14. Ngo Moridekayi nawe araba, reka dutangire ku 12. Nuko babwira Moridekayi ubutumwa bwa Esiteri. Ku murongo wa 11 Esiteri yari yatumyeho Moridekayi. Ni inkuru ihereye hejuru, muze kuhasoma. Ariko ku murongo wa 12 haravuga ngo nuko babwira Moridekayi ubutumwa bwa Esiteri. Moridekayi nawe arabatuma asubiza Esiteri ati, we kwibwira yuko ari wowe wenyine uzakira mu Bayuda bose, kuko uri mu nzu y'umwami, kuko niwicecekera rwose muri iki gihe na kizabuza Abayuda gutabarwa bakoroherwa biturutse ku bandi, ariko wowe n'ab'inzu ya so bazarimbuka. Ahari aho icyakwimitse ngo ube umwamikazi ni ukugira ngo ugire akamaro mu gihe gisa nk'iki. Haleluya. Njya soma nabi Ikinyarwanda, ariko reka mbisubire mu kuko aya magambo aranyohera kandi ndashaka ko tuyavuga mu Kinyarwanda. Nuko babwira Moridekayi ubutumwa bwa Esiteri. Moridekayi nawe arabatuma asubiza Esiteri ati, we kwibwira yuko ari wowe wenyine uzakira mu Bayuda bose, kuko uri mu nzu y'ubwami, kuko niwicecekera rwose muri iki gihe na kizabuza Abayuda gutabarwa bakoroherwa biturutse ku bandi, ariko wowe n'ab'inzu ya so bazarimbuka. Ahari aho icyakwimitse ngo ube umwamikazi ni ukugira ngo ugire akamaro mu gihe gisa n'iki. Nuko Esiteri, ubwo no ku murongo wa 15, nuko Esiteri atuma kuri Moridekayi aramubwira ati, genda uteranye Abayuda bari ishushani bose, mwiyirize ubusa, munsabire, mumare iminsi itatu ku manywa
na ninjoro mutagira icyo murya cyangwa munywa nanjye n'abaja banjye tuzabigenza dutyo uko niko nzasanga umwami nirengagije itegeko kandi niba nzarimbuka nzarimbuke Mordekai ahera ko aragenda abigenza uko Esiteri yamutegetse haleluya Yesu ashimwe cyane reka nkubwira ya magambo ya Esiteri na Mordekai yarangyohera ngo ijambo ry'Imana yavuze ngo ni ryari waba uw'umumaro mu gihe gisa n'iki yego ni ryari waba uw'umumaro mu gihe gisa n'iki hano Esiteri yari yarabaye umwamikazi yaragiye ibwami ariko ashaka kwirengagiza yuko yagiye ibwami for the reason yagiye ibwami for the purpose yagiye ibwami neza Imana yari ibizi neza ko igihe kizagera abayuda bagaterwa igihe kizagera Hamani rwose n'abandi basanga bo bakumva bakabakorera bakabivangavanga hanyuma rero Imana yo yishakira inzira yayo iterura Esiteri mwicaza ibwami igihe rero kiragera ni inkuru ndende muhera ku murongo wa mbere rwose mumanuke njyewe nuko nari quote with time igihe kiba kimereye nabi ariko hano ku murongo wa 12 ngo nuko babwira Mordekayi ubutumwa bwa Esiteri ku murongo wa 11 ngo abagaragu b'umwami bose n'abantu bo mu bihugu by'umwami bazi yuko umuntu wese umugabo cyangwa umugore usanze umwami mu rugo rw'ikambere adahamagawe hariho itegeko rimwe gusa kuri bene uwo aricwa keretse uw'umwami yatunze inkoni ye y'izahabu bisobanurwa ngo akire ariko njyewe maze iminsi 51 atamamagara ngo musange aha Esiteri yaramaze igihe kinini cyane umwami atamuhamagara hanyuma rero condition itegeko ryari ko umwami abanza akagutunga inkoni ukatona ukagira ubutoni imbere y'Imana ukakira ubwo ukabona kujya ibwami hanyuma hano byari byakomeye cyane Mordekayi yatumaho Esiteri ngo nuko babwira Mordekayi ubutumwa bwa Esiteri Mordekayi nawe arabatuma arabasubiza asubiza Esiteri ati we kwibwira yuko ari wowe wenyine uzakira mu bayuda bose kuko uri mu nzu y'ubwami Yesu ashimwe cyane hari igihe natwe tubanga Esiteri hari igihe Imana idutuma hano Imana ikakwicaza muri ako kazi muri iyo birurimo Imana ikakwicaza muri urwo rugo muri uwo muryango washatsemo Imana ikagutuma uvuka mu muryango uri yukomoka mu kwasona nyoko ariko ukashaka kwirengagiza ukabindorerezi ukabrebera gusa ibigacika ibintu abantu bakajya mu byaha abandi bagakora iby'amafuti ukicecekera ariko kumbi uri Esiteri muri uwo muryango kumbi uri Esiteri muri ako kazi kumbi uri Esiteri muri urwo rugo washatsemo ndagira ngo nkubwire ngo ijambo umutwe w'ijambo wacu uravuga ngo ni ryari waba umumaro mu gihe gisa n'iki ni ryari waba umumaro mu gihe gisa n'iki hanyuma rero ngo Mordekayi we aramutuma arabatuma asubiza Esiteri ati we kwibwira yuko wowe na wenyine uzakira mu bayuda Yesu ashimwe cyane ni ukuri reka nkubwire igihiga bene wanyu ntago kiba kikuretse igihiga abakozi bagenzi bawe mukorana ku kazi ntago kiba kikuretse igihiga abavandimwe bawe ntago kiba kikuretse ni ukuvuga ngo rero ntago uba ugomba kuryama kuko wowe udasho wowe iwawe wariye wowe ntago ugikodesha wowe ufite abana wowe ahubwo nimba uzi ko aho washatse bitameze neza senga usengera nabo washatse nimba uzi ko aho ukorera bitameze neza senga wohereza na marayika w'Uwiteka n'umwuka w'Imana aho ukorera naho bitungane nimba uzi yuko umva kuko hari impamvu Imana yaguteretse aho hantu hari impamvu Imana yemeye ko ari wowe umugore w'uriya mugabo hari impamvu Imana yemeye ko wa mugabo we ari wowe umugabo w'uriya mugore so nukugira ngo mu gihe gisa n'iki uzaba umumaro gucungurwa kuriya muryango kuzanyure muri wowe gucungurwa kuriya kwa kariya kwa bari abantu mukorana ku kazi bizakunyure mu Imana yacu nishimwe cyane ni ryari wabo umumaro mu gihe gisa n'iki reka turebe ku murongo wa 14 ukuntu havuga yego ku murongo wa 14 haravuga ngo kuko ni wicecekera rwose mu gihe
muri iki gihe na kizabuza abayuda gutabarwa bakoroherwa biturutse ku bandi ariko wowe n'abinzu yasoma bazarimbuka yasashimwe cyane reka mbabwire iyi Imana yateguye kuvuga ngo iratabara runaka nakibuza ariko noneho wowe wagombaga kuba ari we Imana ikoresha ukicecekera ukadamara ukaryama abaho washatsemo baguye mu nzoga baguye mu bubari baguye mu businzi baguye mu bujura baguye mu busambanyi abuvukana nabo Yesu ashimwe cyane abavandimwe bawe barimo baricuruza babaye indaya abandi babishwe n'ubukene abandi barimo barapfa bashize ariko wowe uricecekeye ngo kuko wowe n'inzu yawe mumeze neza aha ngaha Morodoka yabwiye Esiteri ngo ni wahitamo kwicecekera mu gihe gisa nk'iki nakizabuza abayuda gutabarwa ariko wowe nabo mu nzu yaso mwese muzarimbuka namba bazinagutorera ati nga Morodoka yiwe yagiteri uko kiri ndagira ngo rero nkubwire mwene data ngo ni ukuri ugombye kumenya ni ryari waba umumaro mu gihe gisa nk'iki ni ryari waba umumaro igihe aho wavuka barimo kurimbuka ni ryari waba umumaro mu gihe aha ukorera barimo kwiba barimo gukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka ni ryari hanyuma ku murongo wa 15 kandangiza aka gace ahari aho icyakwimitse ngo ube umwamikazi ni ukugira ngo ugire umumaro akamaro mu gihe gisa nk'iki reka nkubwire ahantu hose Imana itujyana ibifite impamvu igiye kutujyana yo ibintu byose Imana iduhaye ibifite impamvu Imana ibiduhaye iyo Imana iguteruye ikakwicaza muri urwo rugo nuko ibizi neza ko ufite imbaraga n'ubushobozi yaguhaye imbaraga n'ubushobozi ufite potentials zo kumanegingo urwo rugo iyo Imana iguhaye bari abana ibibizi neza ko mu gihe gisa nk'icyo kiki abo bana ari wowe Imana yanyujijemo ikizere cyo kubarera so ndagira ngo nkubwire ngo ku murongo wa 15 aravuga ngo nuko Esiteri atuma kuri Morodokayi aramusubiza ati genda uteranye abayuda bari ishushani bose mwiyiriza ubusa munsabire mumare iminsi itatu kumanywa na nijoro mutagira icyo mufata icyo murya cyangwa munywa nanjye n'abaja banjye tuzabigenza dutyo uko niko nzasanga umwami nirengagije itegeko kandi niba nzarimbuka nzarimbuke hano Esiteri cyari kima umva Morodekayi yamaze kumwerura aramubwira tuva nushaka ubikore kuko nutabikora nakibuza abayuda gutabarwa kuko Imana yo yagambiriye yiteguye iri rede kudutabara ariko noneho cyakujyanye ngo ube umwamikazi hari ahantu wowe cyakwicaje muri iriya office wowe cyagushyize kuri iyo nebe wowe cyatumye ari we Imana igira decision maker ho hano ni ukugira ngo ugire umumaro mu gihe gisa nk'iki hanyuma rero nushaka gufata icyo kintu yaguhaye ukacyubikaho indobo iyo bushikananirwa kwaka ndagira ngo nkubwire ngo nubishaka cyangwa nubyanga nakiri bubuze abo bantu gutabarwa nakiri bubuze abantu b'Imana kugira amahoro nakiri bubuze umva nakiri bubuze uwo muryango gutuza ariko noneho wowe nabo muzu yawe muzarimbuka kuko for sure impamvu y'Imana yaguteretse aho hantu nagirimo kuyibona ndagira ngo rero mbwire umuntu wese unkurikiranye umugore umugabo umusore n'inkumi kugira ngo nkubwire ngo ugombye kumenya igihe cy'Imana ugombye kumenya impamvu y'Imana ku buzima bwawe ugombye kwita cyane aho kugira ngo utinde kuri ibi ubone imbere yawe abana amazu umugabo amamodoka amafaranga ni byiza yego ni byiza ariko ite cyane ku mpamvu ari kubera iki mu bantu bose baze ngurutse abantu abo muvukana abo mukorana abo mwakuranye kubera iki Imana ari we yagira ikizere ikabiguha ni ukugira ngo mu gihe gisa nk'iki uzabikoresha iby'umumaro Yesu wacu nashimye cyane ni ukugira ngo mu gihe gisa nk'iki uzafate kuri ayo mafaranga yagushyiriye kuri konti ugaburira abashonje ni ukugira ngo mu gihe gisa nk'iki uzahagarare urenganura abarengana ni ukugira ngo mu gihe gisa nk'iki umva Imana izagukoresha iby'ubutware haleluya uzahumuriza imitima ihangayitse Yesu wacu nashimye cyane ni ryari waba umumaro mu gihe gisa nk'iki ni ryari waba umumaro abantu b'Imana barimo kurimbuka
n'igyaru zabo umumaro ingo zirimo gusenyuka n'igyaru zabo umumaro impfubye zabo zuko zijya ku ishuri n'igyaru zabo umumaro abapfakazi barimo kuburara badafite bacana amakara yawe abarirwa bayamena urusa magaza arirwa yakira ubusa ibiryo byuzuye mu mapuberi n'igyaru zabo umumaro haleluya Yesu wacu nashimwe cyane n'igyaru zabo umumaro mu gihe gisa nk'iki nago Imana yaguhaye stoke kugira ngo ujye uhagumene muri puberi no take care Imana yabiguhaye kugira ngo numara ukajye ugahaga wibuke ko hari n'abandi bashonje ufate kuri ibyo ugende ugaburira abo bashonje ufate nago Imana yaguhaye iyo myambaro yuzuye ya garidorobe kugira ngo uhinduranye wuzure ubwibone no kwishyira hejuru no please take care Imana yabiguhaye kugira ngo mu gihe gisa nk'iki uzabone ko garidorobe yawe irimo kuba nyinshi kandi hari abandi bambaye ubusa wambika bambaye ubusa haleluya Imana yakwicaje muri iyo ntebe ifata imyanzuro kugira ngo mu gihe gisa nk'iki usabye urenganura n'ubogame n'ubw'indimi ahubwo uvuga iti no uyu arimo ararenganya uyu uyu arimo aricuye kubera ibi ngibi uvuga ukuri uba umunyakuri uca imanza zitabera glory haleluya ni ryari uzaba umumaro mu gihe nk'iki Moridekayi yabwiye Esiteri ati nta kizabuza Abayuda gutabarwa ariko wowe n'abo munsi yawe my dear nujya ugahaga kubaka amazu gatwara amamodoka ukagira ibifaranga kuri konti ukirengageza iby'abandi barimo kunyuramo nta kizababuza bariye ab'Imana yagenye ko batazicwa n'inzara bazabaho ab'Imana yagenye ko bazava ku maguru bakagura amamodoka nabo bazayagura ab'Imana yagenye ko batazakorwa n'isoni bazazikorwa wowe n'abo mu nzu yawe Murodekayi we ntabwo yari indimi yaravuze ngo muzarimbuka mu yandi magambo nuda feel feeling when you don't feel the purpose of God upon your life where is the reason for you to live niyihe mpamvu hari wowe yo kuba niyihe mpamvu hari wowe yo kuguma ugategeka niyihe mpamvu hari wowe yo kuguma ukagira ibifaranga kuri konti ndagira ngo mbabwire mwabagore mwe mwabagabo mwe badukurikiranye nimureke twige kuba umumaro mu gihe nk'iki naga ibyo byose Imana iduhaye ari uko turuta abandi gusenga haleluya none ejo bundi hari undi mama wambwiye ngo mugenzi we yaramubwiye ngo impamvu uri munyura muri iki kigeragezo nuko utarasenga ngo nago urasenga Naga Imana irimo kwemera kuwo muntu anyura mu kigeragezo cy'ubushomeri kuko atarasenga. Hanyuma we ntabwo wicaye muri iyo ntebe ya biro, muri iyo biro kuko wasenze kuruta abandi. Ahubwo Imana yakugiriye icyizere cyo kugutereka muri iyo ntebe kugira ngo mu gihe gisa n'icyo. Haleluya, haleluya, izagukoresha iby'ubutwari. Hanyuma rero uyu nawe iracyamutoza kugira ngo ahandi zamutereka. Asabe ashobora kubikora neza kwa agomba kubikora ndagira ngo mbabwire bene data ngo nimureke twitoze tube maso tumenye kuba umumaro mu gihe gisa n'iki mureke ndagira ngo mbwire ngo Esiteri yagezaho abonye Moridekayi mweruri yabonye mukurinzira ku murimo Esiteri aravuga ati n'ubundi wa mugani na yandi mahitamo ufite ariko yibuka ibanga riri ibanga password umubare w'ibanga ni ku mavi ni kukwiyiriza ubusa n'ugusenga arangije ngo Esiteri atuma kuri Moridekayi aramubwira ati bwira Abayuda bose barishushanye bose hatabuze n'umwe mwese iminsi itatu mutajya mutanywa amanywa n'ijoro mwiyiriza ubusa hanyuma nanjye n'abaja banjye tugiye kubigenza dutyo hanyuma nyuma yaho ndajya imbere y'umwami nashaka kunyica nyice nakundi n'ayandi mahitamo ufite ariko ngomba mu gihe gisa nk'iki ngomba kwerekana umumaro ni ukubera iki nageze ibwami haleluya glory ni ukubera iki nageze ibwami mu gihe gisa n'iki impamvu noneho urumva urugendo rwose Esiteri yabereye ibwami yabaye umwamikazi ubu nibwo impamvu igiye kugaragara kubera iki yabaye umwamikazi kubera iki yimitswe kubera iki yashyizwe ibwami
arangije yibukaho ubutsinzi buri yibukaho igikundiro kiva yibukaho kunesha kuva yibukaho intambara bazirwanira avuga ati no jyewe kuba ndi umwami kazi nago bihagije jyewe kuba ndi umugore w'umwami nago bihagije kuko amategeko n'amabwiriza bivuga ko iyo umwami atagutunze inkoni kandi maze iminsi myinshi cyane nkagera ibwami umwami ataranunga inkoni rwose none ndagira ngo mbabwire ngo nimugende mwiyiriza ubusa iminsi itatu mutajya mutanywa kugira ngo mbashe kugira igikundiro mbashe gutona imbere y'umwami aharaho natanabikora ariko nditeguye rwose no gupfa ariko abayuda batabarwe ndagira ngo ngubwire rero ngo mwene data hari ibyo ukwemba kusengera urwo rugo niwe ugomba kurusengera abo bana niwe ugomba kubasengera uwo muryango niwe ugomba kusengera umva ako kazi niwe ugomba kugasengera iriya business niwe ugomba kwisengera babo baturanye niwe ugomba kuba mu gihe gisa nk'iki hari impamvu mu Rwanda hose Imana yemeye kugutuza aho hantu mu gihe gisa nk'iki hari impamvu Imana yemeye ko nkorera hariya hantu mu gihe gisa nk'iki hari impamvu Imana yemeye ko nitwa mukarunaka mu gihe gisa nk'iki hari impamvu Imana yemeye ko witwa umugabo wa runaka ndagira ngo mbabwire ngo nimureke tumenye impamvu turaho turi impamvu turabo turi bo impamvu hanyuma rero ibyo byananiranye ibyo usengeye bikanga kuvaho ibyo ngibyo nta kindi bisaba birasaba igikundiro igikundiro rero kirava hehe kirava ku mavi gikundiro kinesha abarozi gikundiro kinesha abapfumu gikundiro kinesha ubukene gikundiro kinesha amadeni gikundiro kinesha igisuzuguro igikuraho divorce igikuraho indwara zidakira za kanseri za hepatite za sida za diabete mention them name them ibyo byose nta kindi kibikuraho ni ku mavi ni mu kwiyiriza ubusa ni ukureka ibiryo tukajya imbere y'Imana ni uku kwiruka inyuma y'abahanuzi tukatindirana n'Imana ni ukwamamaza ubutumwa bwiza bwa Kristo tukavuga nitube twebwe simbe batamuriza ufite akazi ahantu runaka utaha mu rugo rwa runaka impamvu nyamukuri impamvu Imana yama izo equipments zose one wende iyo nkaza kuba umugore nari kuba nkahagaze kuri izi mikoro ndimo nsengera umugabo iyo nkaza kubyara nari kuba ndi mu butayu ndimo kurira umwana iyo nkaza kuba mfite akazi nari kuba wenda ndimo mborogerimo ariko impamvu byose yangiriye icyizere kabimo yo kugira ngo mu gihe nk'iki mbe ndi kuri mikoro za umano vala shoranda nkomeze utarabyara nkomeze utafite akazi nkomeze ukiri mu bukode nkomeze wagwaye uri mu bitaro kuko byo byose nabinyuzemo naragyamye umwaka ni yandi meze uwo nguwo uri ku mabombo n'uwo babwiye ngo agiye gupfa uwo babwiye ngo agiye kuba ikimuga ni ukugira ngo igihe nk'iki haleluya nibutse akantu kamwe mbyara umwana wanjye wa gatatu bari bambwiye ngo nageze alimenopause ngo sinzongera kubyara umwana wa gatatu impamvu rero Imana yampaye uriya mwana ni ukugira ngo mu gihe nk'iki mbwire abagore batarabyara cyangwa abandi bategereje abandi bantu ko Imana itanga abantu mu gihe nk'iki mu gihe gisa nk'iki mu gihe gisa nago yabimaye ngo mbyiratane ibi bizu bishobora kugwa mu gitondo ibifaranga araza kaburu kagira zero kayabura imodoka zira crashinga zikaba scrap ukagendesha amaguru ariko imanzi ibidutije kabiduha no kugira ngo mu gihe gisa nk'iki dusubizemo imbaraga batarabibona tubifate bibi bikoresho byo kwamamaza Kristo si ukubiterura ngo bibi byanjye n'umugabo wanjye n'abana banjye bangahe tujye kuri ibyo tubyira kuri ibyo ahubwo ibyo ni sho kapito ni igishoro cy'ingenzi ibyo byose ubona mfite njyewe reka mba ari byanjye nawe bari ibyawe ibyo ni igishoro it is our initial capital ko kugira ngo dushore hanyuma bigere kuri beshi ariko my dear nimbuzi kuyga hari waburaye ubizi neza ko hari waburaye no kugira ngo mugihe nk'iki ufate kuri ibyo mugaburira nimbuzi kukiki abana ukabutaririra batarabakikira no kugira ngo mugihe nk'iki uve muri comfortability yo kuba witwa mama runaka uririruri utarabona umwana reka mbabwire nta kindi mfite uretse kubasengera reka dusenge ijambo ry'Imana riratubwiye ngo mu gihe nk'iki b'umumaro igari w'abumumaro mu gihe gisa n'iki data tuguhaye icyubahiro turagushimye turaguhimbaje tugushimiye kuko uri mwiza
urakomeye urakiranuka mwami wabami nawe usa nawe na uhwanya nawe ubuntu bwawe buraduhagije imbabazi zawe zihoraho iteka ryose ndagushimira kubwira ijambo ndagushimira mwami imana ikomeye cyane ko wabanye natwe mwami imana muri iri jambo mwami imana ikomeye cyane ndakwingize rero mwuka wera w'imana ndagutuma ku mugabo ndagutuma ku mugore ndagutuma ku musore n'inkumi ku mwana muto kugira ngo mu gihe gisa nk'iki umwibutse ko ari uwo mumaro kugira ngo umwibutse ni ryari yawe umumaro mu gihe gisa nk'iki ibutse uwo ni mugiga undi yaburaye sanga uwo nguwo wambaye undi yambaye ubusa sanga uwo nguwo useka hari abarimo kurira sanga ni ukugira ngo mu gihe gisa n'iki ubibutse nyaguhora ku ngoma w'Imana ngutumye ku bwoko bwawe mwami Imana iri jambo rigira icyo rihindura muri bo rigira icyo rirema rigire mwami ridutransforming ritugire bashya ritugire ibyaremwe bishya mwami byo kukuramya no kuguhimbaza mwuka wera w'Imana ikomeye tutagufite ntacyo twashobora tutagufite ntacyo twaba turi cyo dukeneye ubuntu bwawe dukeneye igikundiro cyawe cyakindi wahaye Esitera gatona ku mwami icyo nicyo bigatuma abayuda batabarwa icyo nicyo gikundiro nyeneye icyo nicyo gikundiro cyunkurikiranya akeneye kugira ngo mu gihe gisa nk'iki agire gutona imbere y'umwami kugira ngo mu gihe gisa nk'iki atone kuri uwo mukoresha we kugira ngo mu gihe gisa n'iki atone kuri uriya muntu yabonye ufasheho imyenda mwami ndakwingiza kugira ngo uriya muntu uri kwa muganga urwaye mu gihe gisa nk'iki agira igikundiro akire mwami uhishurira abaganga indwara arwaye ubukoreho ni kuboko kwawe ku buryo kwa kundi kutegeza guhera ngo kunanirwa gukiza turagukunda mwuka wera w'Imana turakwizeye wakoze kubana natwe wakoze kubwo kwiringirwa mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen amen mani baho umugisha cyane yari batamuriza Josephine kuri mikoro za Umana of Varasho Rwanda.